ndagusuhuza mu izina ry'umwami wa Yesu Kristo urukundo rw'Imana amahoro imigisha y'Uwiteka ize kubana nawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti imbaraga zikomeza Imana zikugote kandi zikuzenguruke ni kuri Umura Program TV umuryango mugari w'ijambo ry'Imana umuryango mugari w'abana b'Imana umuryango mugari Imana yaduhaye kugira ngo turuhukireho kandi twumve neza icyo Imana ishaka uyu munsi rero ngarutse kugira ngo Imana yamishuriye ko ngusobanurira izi nzozi inzozi zigera nk'umureshatu ariko nturotamo imwe muri izi nzozi ukazirota uzahite wakira umugisha uzahite witegura kwakira umugisha w'Imana uzahite witegura ko ugiye guhirwa uzitegure ko ugiye kubona ukuboko kw'Imana uzitegure ko ugiye kubona icyoro cy'Imana n'imigisha y'Uwiteka impamvu ni iyi impamvu nuko kenshi turota ariko ntidusobanukirwe tukarota nitumenye rimwe na rimwe icyo Imana ishaka kuvugana natwe ariko nashaka kubwira ngo mukorota kenshi nimwo Imana ivuganira n'abantu bayo nimwo Imana iduhera umugisha nimwo Imana iduhera imbaraga kenshi rero iyo utasobanukiwe neza cyangwa se warota ariko numenye icyo Imana ishaka kuvuga ariko reka nkubwire ngo mukurota kenshi nimwo Imana iduhera umugisha nimwo Imana itwiyerekera nimwo kenshi Imana iduhishurira ibihishwe rimwe na rimwe iby'amaso y'abantu iby'amaso by'ubwenge budatekereza iby'ubwenge butamenya iby'abantu batapfa kumenya iby'abantu batapfa guhishurirwa kenshi nimwo Imana ibinyuza kugira ngo turusheho guhishurirwa umugambi wayo rero banza unyemerere mbanze nkubwire ibi iki kintu inzozi ubundi zirimo parti eshatu zirimo ibice bitatu icyambere nuko inzozi yuzurose umenya umakinga shuwa neza uko inzozi zatangiye ukizirota inzozi zatangiye gute zaje gute uko zatangiye ugomba kubyitaho neza cyane icya kabiri ukamenya neza uko inzozi zagezemo hagati uko zagenze nabyo ukabyibuka ukabimenya hanyuma ukibuka neza uko inzozi zashojwe zatangiye gute harimo ubusobanuro hagati uko byagenze hanyuma uko zaje gusoza rero nabyo harimo igisobanuro gikomeye giteye ubwoba agataho rero uko inzozi zatangiye uko zagezemo hagati uko zashoje ibyo nibyo bigize ubusobanuro bw'inzozi zawe kenshi ukunda kurota nyemerera rero utege amatwi uyu munsi ariko gatoya dusenge Imana nyagasani Uwiteka Imana ishobora byose ndagushimiye ko uri Imana ikomeye ndagushimiye ko uri Imana ikiranuka ndagushimiye ko uri umunyembaraga ndagushimiye ko uri umutware w'abatware kandi izina ryawe rize kuganza rize gutegeka ubutwari bwawe n'ubushobozi bwawe n'imbaraga zawe Kristo bize kubana natwe uze kutugirira neza uze kutwiyereka uze kuturwanirira uze kudutabara kandi uburinzi bwawe no gukomera bize kuganza bitegeka bana natwe muri uyu mwanya kandi izina rya Yesu Kristo rize kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo amen reka mwifurize amahoro y'Imana nkuko natangiye mbikubwira reka nazanye inzozi eshatu ni nyinshi ariko nazanye eshatu tuzagenda dukora amaparti ntabwo turi buze gutinda rwose inzozi za mbere nuzirota uzatangire witegure ko ugiye kubona umugisha utangiye witegure ko ugiye kubona ukuboko kw'Imana nurota amagi inshuro nyinshi ukunda kurota amagi ukunda kurota imishwi y'inkoko iva mu magi ukabona amagi menshi ari ahantu mu nzozi zawe nyinshi ukunda kurota ukarotamo amagi ukarotamo imishwi uzatangire witegure ko Imana igiye kugutunguza ikintu cyiza ikintu gikomeye uzatangire wakire witegure kwakira blessing umugisha w'Imana umugisha uzatangire witegure ko ugiye kwakira umugisha uvuye mu kiganza gikomeye cyo witeka amagi imishwi iva mu magi ndakubwiye ngo uwo ni umugisha w'Imana Imana izabikwereka ko ugiye gutangira guhirwa uzamenye ko Imana ikweretse ko ugiye gutangira
kwakira ubuntu bw'Imana. Izo ni za mbere. Iza kabiri, mu nzozi nyinshi ukunda kurota, nukunda kurota urya imineke, ubona ibitoki bihishije by'imineke myiza, ese ukabona uyirya, ese ukabona uyitwara uyikoreye, mu nzozi zawe nyinshi uzajya ubona ukabona ibitoki bihishije, ukajya mu rutoki ukabona harimo ibitoki bihishije, ukabona urukubica bya bitoki bihishije ukabitwara, ese ukagenda ubyikoreye ukabigeza iwawe, ese ukabona ya mineke uri kuyirya, ese ukabona ya mineke baraye gutegurira ahangaha, uzatangire witegure ko amasezerano yose Imana yakubwiye arimo kugenda agana mu gusohora, agera mu musozo wo kugira ngo Imana iyasohoze. Uzatangire witegure ko ugiye kwakira umugisha w'Imana. Nubona imineke ukabona uyirota buri gihe, ukabona uyirota uyibona, uzatangire witegure ko amasezerano yawe ari hafi gusohora, ugeze ku musozo wo kwakira amasezerano, ugeze ku musozo wo kwakira icyo Imana yavuganye nawe. Uzatangire witegure. Ese ujye urota imineke? Ese ujye uyibona mu nzozi? Rimwe na rimwe kenshi ntusobanukirwe, cyangwa se ugahagarika umutima uyu munsi. Hagarika guhagarika umutima, ahubwo tangira witegure, tangira wizere, tangira wishyire mwanya wo kwakira icyo Imana yavuganye nawe. Icyo ni cya kabiri. Inzozi za gatatu, ujye urota uzamuka amasikariye, ujye urota ubona uzamuka amasikariye, ujye urota ubona wicara ku ntebe, intebe yawe ukabona irazamutse, ujye urota intebe ndende ugasumba abandi, ujye urota usumbya abandi bantu, ese ujye urota wurira igiti ukakigera hejuru, ese ujye urota wurira umusozi ukabona wa musozi wari uhanamye, ukabona urawuzamutse kandi vuba, ukawugera ku mpinga yo hejuru kuri somi, ukabona ikibaya ukireba hasi. Izo nzozi nuzirota, nzikubiye ahantu hamwe, nuzirota izo nzozi ni za gatatu, uzatangire witegure ko Imana igiye kugushyira muri promosiyo. Uzatangire witegure ko Imana igushize ku rundi rwego. Uzatangire umenye neza ko Imana hari indi step Imana iguteje. Uzamenye neza ko hari step Imana iguteje. Uzamenye neza ko hari ubundi buzima Imana igiye kugushyiramo. Uzamenye ko hari urwego waruriho Imana igukuyeho igushize ku rundi rwego rwo hejuru mu buryo bukomeye. Uzamenye neza ko Imana igiye kukugira neza. Uzatangire witegure ko ugiye gutabarwa n'Imana. Haleluya. Ese waba uri mu kazi, uzamenye ko hari poste wari uriho Imana igiye kugushyiraho. Ese sinzi icyifuzo wari ufite runaka, sinzi urwego wari uriho, uzamenye neza ko urwo rwego wari uriho Imana irugukuyeho igushize ku rundi rwego. Umugisha w'Imana ubane nawe, kandi imbabazi z'Imana no gukomera k'Uwiteka bikugote bikuzenguruka. Uyu munsi rero mwifurije kwakira izi nzozi. Niba ukunda kuzirota, ntabwo wasobanukirwaga izo ari zo, rimwe na rimwe wibwiraga ko ari ibintu biri aho gusa, ukibwira ko ari ibintu wenda hari bidafite icyo bimaze cyangwa se icyo bivuze, ariko uyu munsi wa none reka nkubwire ngo icyo bivuze ni icyo ngicyo, kandi wamaze kucyakira. Amahoro n'imigisha bize kubana nawe. Mareka w'Imana akumurikire, imbaraga z'Imana zikugote, ubuntu bw'Imana guhirwa, gutunga no gutunganirwa bize kubana nawe. Imana imbabarire iguhe kujya urota neza, Imana imbabarire iguhe kujya ugubwa neza mu mbaraga zayo. Uwiteka Data wa twese mu ijuru, nongeye gusengera umwana wawe, nongeye gusengera umwana wawe kugira ngo umugire neza, umurinde, umurwanirire, imbaraga zikomeye z'Imana zize ku buzima bwe, murindishe amoya yawe, murindishe imbaraga zawe, murindishe ikiganza cyawe, murindishe ubutsinzi bwawe, murindishe gukomera kwawe, murindishe imbabazi zawe, murindishe uburinzi bwawe, murindishe icyubahiro cyawe, murindishe ineza yawe, murindishe ubutwari bwawe n'ubushobozi bwawe. Byose ni mu izina
rya data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera amena. Yesu aguha umugisha. Ora subscribe, ukore like, share na comment.